Tariki ya 15 z'ukwa munani, amasengesho asoza umunsi, Kompli. Mana, ngwino umfashe, Nyagasani, banguka untabare. Wubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Aleluya. Bavandimwe, umunsi uciye ikibu, tubanze twange ibyaha byacu, dusabe imbabazi. Nyagasani, utugirire imbabazi kuko twagucumuyeho. Nyagasani, twereke impuhwe zawe maze udukize. Imana ishobora byose nitubabarire, idukize ibyaha byacu, maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amen. Indirimbo. None ubwo igicuku kinishye, turagusenga Mana Rurema, ngo ugirire ineza yawe, uturengere, uturinde. Inzozi mbi n'agahinda k'ijoro, Nyagasani, nibijye kure yacu. Dukingira imitego y'umwanzi, urukundo rwawe niruturinde ubudahwema. Twumve Mana mubyeyi wacu, ku bwa Yezu Kristu Umwami wacu, mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, mutegekane iteka ryose. Zaburi ya 90. Inyikirizo. Nyagasani agutwikirize amababa ye, ntuzatinye ibikuramutima by'ijoro. Umuntu utuye aho Usumba byose yibera, yikinga mu gacucu k'Ushobora byose. Ndabwira Uhoraho nturi ubuhungiro bwanjye n'inkunga yanjye, Mana yanjye, ni wowe niringiye. Ni we uzakugobotora mu mutego w'umuhigi w'inyoni, anagukize icyorezo kirimbura imbaga. Azagutwikiriza amababa ye, maze uzahungire munsi y'amoya ye. Ubudahemuka bwe ni ingabo n'umwambaro w'intamenwa. Ntuzatinya ibikuramutima by'ijoro, cyangwa umwambi uvumera wo ku manywa, icyorezo cyubikiye mu mwijima, cyangwa icyago kiyogoza ku manywa y'ihangu. Nubwo iruhande rwawe hagwa 1000, n'ibihumbi 10 bikagwa iburyo bwawe, wowe ariko nta kizaguhungabanya. Uzabe maso gusa, maze wirebere igihano cy'abagiranabi, koko Uhoraho ni wowe niringiro yanjye. Usumba byose wamugize ubuhungiro bwawe, icyago ntikizagushyikira, n'icyorezo ntikizegera ihema ryawe. Kuko yategetse abamarayika be kukurinda mu nzira zawe zose. Bazagutwara mu maboko yabo, ngo ikirenge cyawe kitazatsitara ku ibuye. Uzakandagira intare n'impiri, uzakandagira intare n'impiri, uribate urusamagwe n'ikiyoka kinini. Ubwo yanyiziritseho nzamuzigura, nzamurinda kuko azi izina ryanjye. Nanyiyambaza nzamwitaba, nzamuba hafi mu gihe cy'amage, nzamurokora maze nzamuheshe ikuzo. Nzamuhaza iminsi irambye, maze nzamwereke agakiza kanjye. Wubahe Imana Data nta Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nyagasani agutwikiriza amababa ye, ntuzatinye ibikuramutima by'ijoro. Ijambo ry'Imana. Ibyahishuwe, umutwe wa 22, umurongo wa 4 kugeza ku wa 5. Bazahora barangamiye uruhanga rwayo, n'izina ryayo ribe ku gahanga kabo. Nta joro rizongera kubaho ukundi, kandi nta n'uzakenera urumuri rw'ifumba cyangwa urw'izuba, kuko Nyagasani Imana azasakaza urumuri rwe kuri bo, maze bakazima ingoma uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Ereka uruhanga rwawe umugaragu wawe. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Hubawe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Igisingizo cya Simewoni. Udukize Nyagasani igihe turi maso, uturinde igihe dusinziriye, tube maso hamwe na Kristu kandi turuhukire mu mahoro. Nyagasani, noneho sezerera umugaragu wawe mu mahoro nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye yabonye agakiza kawe wageneye imiryango yose. Niwe rumuri ruboneshereza abanyamahanga, akaba n'ikuzo ry'umuryango wawe Isirayeli. Wubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, wubawe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Udukize Nyagasani igihe turi maso, uturinde igihe dusinziriye, tube maso hamwe na Kristu kandi turuhukire mu mahoro. Dusabe. Turakwinginze Nyagasani, usure ingo zacu, wigize kure yazo imitego yose y'umwanzi. Abamarayika batagatifu bawe baze bazituremo kugira ngo baturinde mu mahoro, kandi umugisha wawe uduhoreho iteka ryose. Ku bwa Yezu Kristu Umwami wacu. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Nyagasani rero naduhe umugisha kandi aturinde, adukomeze, azatugeze mu bugingo bw'iteka. Mubyeyi mutagatifu w'Imana, turaguhungiraho ngo uturengere, ntusubize inyuma amaganya tukuganyira mu bukene bwacu, maze amakuba duhoranamo uyadukize. Mubikira wasanganywe icyubahiro ukwiye gusingizwa. Amina. Ijoro ryiza.